ndabasuhuje kandi ndabashimira ko dukomeje kubana kuri uyu muyoboro. Ndi mwarimu Uwimana Jadamur. Uyu munsi nifuje kubagezaho ikizamini cy'akarere ka Gatsibo gisoza igihembwe cya kabiri cy'amashuri yisumbuye umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe. Iki kizamini cyakozwe n'abanyeshuri biga indimi bo mu mwaka wa kane. Turarebera hamwe ibibazo byakozwe ndetse n'ibisubizo byabyo. Iki kizamini kigizwe n'ibice bine by'ingenzi. Igice cya mbere ni igice cyo kumva no gusesengura umwandiko. Igice cya kabiri ni igice cy'ikibonezamvugo. Igice cya gatatu ni igice cy'ubumenyi rusange bw'ururimi. Igice cya kane ari nacyo cya nyuma ni igice cy'ihangamwandiko. Gusa turibanda ku kibonezamvugo n'ubumenyi rusange bw'ururimi. Muhawe ikaze. Reka noneho duhere ku kibonezamvugo. Ikibazo cya mbere. Ntera n'igisantera bitaniye he? Bihuriye kuki? Igitandukanya ntera n'igisantera ni uko ntera yisanisha mu nteko zose z'amazina, mu gihe igisantera kidashobora kwisanisha mu nteko zose z'amazina. Icyo byose bihuriyeho ni uko byombi bigira umumaro umwe wo kugaragira izina. Icya kabiri. Garagaza intego n'amategeko y'igenamajwi mu mpine ku magambo aciyeho umurongo. A. Petero ati dore inyambo ni izo nka nziza nini ndende nyinshi zifite amahembe maremare meza. Undi nawe ati mbese nini zose ni ndende zose ni ko ari inyambo. B. Ababyeyi ba Mugisha baguze Bibiliya ntagatifu. Dore igisubizo kijyanye no gushaka uturemajambo n'amategeko byakoreshejwe muri aya magambo. Ikibazo cya gatatu. Tanga ijambo rimwe kuri ibi bihekane bikurikira. Nchwa, bywa, mfuka, bga, vga, ryua, njwa, na vya. Nchwa, inchwa, bywa, kuyobywa, mfuka, imfukati, bga, kabgayi, vga, guhovga, ryua, kuryaryua, njwa, kujonjwa, vya, sahovye. Ikibazo cya kane. Andika nibura hantu hatatu ingombajwi la isigaye ikoreshwa mu myandikire mishya yemewe y'Ikinyarwanda. Ingombajwi la isigaye ikoreshwa mu mazina bwite y'abantu n'ayahantu nka Kalisa, Kamali, Kalima n'andi. Ariko bayiswe mbere yo kuvugurura imyandikire yari isanzwe. Iyi ngombajwi kandi ikoreshwa ku izina bwite Kigali, umurwa mukuru w'u Rwanda, no mu ijambo Leta na Repubulika. Ahandi dukoresha iyi ngombajwi la ni mu mazina bwite y'amanyamahanga, ingero Aluberi, Lusaka, Londoni n'andi. Ikibazo cya gatanu. Utu twatuzo turimo dukubo twitwa ngo iki? Dukoreshwa he? Tanga urugero. Utu twatuzo twitwa turegeka. Utu twatuzo dukoreshwa hagati mu nteruro mu gihe hari irondora ritarangiye, interuro barogoye cyangwa ijambo bacikije. Urugero: nugera ku isoko ungurira imboga, amavuta, inyama n'ibindi. Ikibazo cya gatandatu. Kosora izi nteruro maze uzandukure neza. Ikosa rimwe riratwarirwa igice. Dore igisubizo kijyanye no gukosora interuro ukazandika neza. Ikibazo cya karindwi. Mu rutonde rw'amagambo rukurikira
umuntu, ibikorwa, agaciro, amagambo, indwara, imibanire, ubufasha, impamvu, umurindi, inshuti, toranyamo avugitse nk'umugore, itaba, umwana, umwami, ugaragazemo ubutinde n'amasaku. Amagambo avugitse kimwe n'umugore harimo ibikorwa, ubufasha, inshuti. Amagambo avugitse kimwe n'itaba harimo umuntu. Amagambo avugitse kimwe n'umwana harimo agaciro, indwara. Amagambo avugitse kimwe n'umwami harimo imibanire, impamvu, umurindi. Ikibazo cya munane. Garagaza amazina ari mu nteruro zikurikira akomoka ku yandi. Werekane komora zina ryakoreshejwe, ugaragaza uturemajambo. Umuhinzi nyawe yicira urutoki, akuramo intokatoki. Kumwero ibigorigori, ibishogoshogo n'ibishazashaza babikoresha mu gufumbira. Tugeze ku gice cy'ubuvanganzo n'ubumenyi rusange bw'ururimi. Ikibazo cya cyenda. Andika akamaro k'ikiganiro mpaka. Akamaro k'ikiganiro mpaka. Ikiganiro mpaka gifasha abantu gutanga ibitekerezo byabo. Gifasha abantu gutekereza neza kandi vuba. Gifasha abantu gushira umususu no gutinyuka mu bandi. Gifasha kandi kumenya kuvugira mu ruhame. Ikibazo cya 11. Iki bisakuzo bikurikira. Isakwe sakwe. Soma. Inka yanjye nyikamigaramye. Umuvure. Sakwe sakwe. Soma. Ngeze mu ishyamba rirahubangana. Inzara y'umusore. Sakwe sakwe. Soma. Twavamo umwe ntitwarya. Ishyiga. Sakwe sakwe. Soma. Nkandagiye itafari rimenitegura risakaza inkuru iburayi. Iradiyo. Ikibazo cya 12. Tanga inshoza y'umwandiko nsesengura bumenyi n'uturango twawe dutatu wihitiyemo. Umwandiko nsesengura bumenyi ni umwandiko ugamije guhanga cyangwa kwimakaza ubumenyi. Uyu mwandiko usanga ugambiriye kwigisha no gutanga ubumenyi, wibanda ku mibare, ugaharanira gutanga ibisobanuro nyurabwenge uhereye ku bipimo n'ibigereranyo by'imibare. Uturango tw'umwandiko nsesengura bumenyi. Guhera ku biriho abantu basanzwe bazi bamenyereye, ukagaragaza ibishya kugira ngo umwanzuro bigaragare ko ufite ireme kandi wumvikane neza. Gukoresha imibare, ibimenyetso, inganyagaciro. Umwandiko udafite uruhando bogamiyeho. Kuvuga ku buryo bunonosoye kugira ngo wumvikanishe neza icyo ushaka gutangariza abasomyi ariko utarondogoye. Tugeze ku musozo. Mwakoze kubana nanjye. Ufite igitekerezo cyangwa icyifuzo, wacyandika muri comment. Nawe utarakora subscribe, igihe ni iki. Mudufashe kandi guhererekanya iri somo kugira ngo rigere ku bantu benshi. Ndabashimiye.